Kibuga kwa Haruna Majari wa Burundi boy. Tansio. Haruna. Haruna. Haruna Majari wa. Atansio. Arisa. Era ku muzamu yitwa Mohamed Elisha nawe. Fato rutayizamu ayo Fagrira Kari. Fato bita Mohamed Nchibi. Fata abitwa Bawari Dar Kadi. Fata bitwa wa Bratitre. Nibeshi fata bitwa ba Mayere nibeshi cyane. Bakira mwana wa mama. Urashoboye. Iyo umuntu ashoboye abashoboye urashoboye. None se kwari danje umukochi wayo abtoza abitwa bamayere none se Rayon Sports ya kipe yikuyemo impunzi yo muri Libya urayize muri Libya nayo yayitsinze ikayitsinda imikino ibiri yose yitsindira mu rugo yitwa Arahiri Bengazi Arahiri Bengazi icyo gihe nta nubwo na uwo nta nubwo na nawumvise ubwara ntaba yarawumvise ubwo none se ndashaka kukubaza mu bakinnyi ba mbere mu Rwanda batera kufura wemera ninde mu bakinnyi mu Rwanda b'abanyarwanda b'abanyarwanda ariko umuntu bita Kizimana Muhaje basi umwana w'umupira arabuze akira ku gikombe cy'amahoro gihe mukuru yabitwaga baki zose ni mugabo abitwaga ba bukuru abitwaga ba David Nshimiyimana mwizamu hari munde abitwaga ba Rwabugiri Omar mwizamu hari munde yari Rwabugiri oya muzamu wa mukuru uragitsinzwe Rwabugiri nuza Gerard yazagamo muri penalty yamwita Gerard Rwabugiri yari yafashe iminota 90 penalty zigiyemo avamo hajyamo uwo ngukuramo penalty abitwaga ba Rumami Frank abitwaga ba Munyakazi Yusuf Rure ibyo umwana arabizi byo nge natangiriye gukurikirana umupira ntabwo nge nakurikiranaga ibintu by'uburayi cyane ariko nemera Zinedine Zidane nemera umutoza wa ekipe ya Liverpool Jurgen Klopp nobita Pep Guardiola ariko n'abatoza beza avuze peta babizi mwana kasi epizo niko nitwerekane zereko mumeze neza cyane ku kigano bya Max TV nizereko mumeze neza cyane nibyo mumeze neza nkwifurije kwihangana no gukomera mpayikaze mwese mukuri ikiganiro byacu muri hirya no hino mu bice bitandukanye nkwibutsa yuko iyo ushaka gutembera ujyana na Opportune Safaris niyo company yizewe niyo company iguha ibyo mwasezeranye nimuze tujyane mu Kagera National Park ni ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa kabiri tuzagira ibihe byiza cyane tuzanywa tuzasura inyamaswa tuzafata amafoto tuzarya nyine tuzagira ibihe byiza cyane mu buryo budasanzwe muze tujyane bizaba ari ibihe byiza cyane ku bookinga bizarangira ku itariki ya 8 muduhamagare kuri 0780 83 95 tuzagira ibihe byiza cyane mu buryo budasanzwe ku bantu bafite inzozi zo gutunga ibikoresho byo muri appartement cyangwa se amapartement muri rusange n'abazaniye dilo ishyushye ibi bikoresho byose muri kubona rero muri no mashusho yacu yaba ibitanda yaba saro yaba saramanje yaba amamatera ibi bintu byose mu byukuri biri kugurishwa ariko turashaka umuntu ushobora kubigurira icyarimwe rero niba ushaka kubisura biri muri appartement kwirebero ushobora kwitukomereza ugakomeza na business
muduhamagare kuri 0785 6674 4 muze mubisure hanyuma kandi nanebutsa yuko igiciro rwose ni negotiable kubera ko ni ibikoresho byiza kandi bishyashya ndabizi ko muzabikunda mu buryo budasanzwe iruhande rwanjye mpafite icyamamare mpafite umuntu ukomeye cyane mpafite umwana w'umuhanga cyane nanishimiye guhura nawe mu buryo budasanzwe nagiye mbibona muri comment mu bantu bagiye mbakunda ikiganiro nagiranye na Kirenga n'umwana nawe mwakunze mu buryo dusanzwe n'umwana w'umuhanga bati uzatuzanire Gilbert ariko Gilbert kumubona nawe ntabwo biba byoroshye uyu munsi natembereye nerekeza Indera ahantu hari ishuri ryitwa Doctrina ni ishuri rimaze kuba ubukombe ni ishuri abantu bakunda ni ishuri rikomeye cyane niho Gilbert ari kwiga mwagiye mubibona Rugaju Rigan yabivuga yuko ari wagiye kwiga yabonye ishuri ryiza cyane ubuzima bwe bwarahindutse rero ikirenze kuri ibyo ni ishuri rya Superman agira ngo ni ibintu nabyo mumaze kubimenya twarabironchinze twarabivuze mu buryo butandukanye ngewe rero ntabwo ndibuze gutinda mu kiganiro supermanager batuzamuhuze na supermanager baganira umupira supermanager muzi ko ari umuntu mu byikuruza umupira cyane uzi no kumenya nimba umwana ashobye ibintu by'umupira bari buze kugirana ikiganiro cyiza ni ikiganiro mbashishikariza rwose kutaza gukuraho muze kukireba mpaka kirangira ariko nangireka mbanze muganiriza utuntu duke nk'umuntu uhuye n'icyamamare Gilbert Gilbert bimeze bite Gilbert neza eh namoro Kwishuri biragenda tumeze neza cyane. Ubuzima bumeze neza. Mukandaje nguze na supermanager mwe muganire by'umupira ngiye turi kwiganira utuntu dusanzwe kubera ko ari abantu ari ubwa mbere abantu bakubonye kuri Max TV banze ubibwire. Ya amazina yange nitwa Manishimwe Gilbert mu rugo ni mu karere ka Nyaruguru umurenge wa Nyagisozi akagari ka Nkako mu mudugudu hararireho mu ntara y'Amajyepfo igihugu n'u Rwanda. Igihugu n'u Rwanda. Uzikuri wiwacu wacu nange ni nyarwa. Urumva uhuye n'umuntu wiwanyu. Ni byiza cyane. Harya ubu wiga mu wakangahe? Mu wa mbere. Wiga mu wa mbere. Azi kubera iki gihugu ari u Rwanda Gilbert? Kubera icyo wongera ako kantu ngo igihugu n'u Rwanda. Igihugu nuko igihugu kuvukira mu gihugu nk'iki ngiki cyiza ni amahirwe. Cyane ko uretse no mu bintu bya siporo wenda nubwo muri football tutaratera imbere cyane ko mu yindi mikino turi tumeze neza turi ku Rwanda mpuzamahanga duhagaze neza tumeze neza kabisa kandi no muri football nizera neza ko bizagenda neza mu gihe kizaza none se harya wigaga hehe ubusanzwe nigaga GS Nkako Hano sabo se mu wese kuri umwana Jiribe ubuze ngo nani ziko ngiye wiga nka primaire 1 wiga mu wa mbere secondaire ya niho niga ariko ngo wajya gurwara kurwara biracyaza ngo wajya gurwara mu nda cyane imana yaramfashije ubu ngubu nizera ko izakomeza kumfasha ntabwo mperuka kuribwa hano ni heza rwose turanezera ko utazongera kuribwa Rugaju Rigan ameze ate ameze neza ameze neza cyane Rugaju ugiye kumuvuga umuvuga uteje Gilbert Rugaju ni umuntu udasanzwe umuntu nk'umuntu udasanzwe umuntu yafatiraho icyitegererezo yaba umukuru yaba umwana yaba umusaza yaba umukecuru na discipline kubera ko ni umusore wihesha agaciro ntabwo ari kenshi uzansanga abantu b'abasore bitwara nk'uko yitwara haba discipline ye haba ntago wamwumva mu bintu by'ingeso mbi yaguhinduriye ubuzima cyangwa uri kumuvuga kubera ko yaguhinduriye ubuzima kuva na mbere kose nyumva Radio Rwanda icyo gihe yaje kuri Radio Rwanda nyikurikira
ari umusore icyo gihe yahinduye ikiganiro kijya ku yindi revu. Umushimira ute? Rigani. Yakumva kumva ko umuntu nk'ari uri muri Nyaruguru ukamwumva gusa utamuzi, tari no kuvuga ngo ni ahantu hateye imbere wenda wahajya ugenda gutembera, agafata umwanya we akavuga ati ngiye muri Nyaruguru, ngiye kureba umwana wo mu muryango nk'uriya. Ni ibintu by'agaciro, namushimira ndetse n'umuryango wanjye ndetse n'igihugu muri rusange. Ngiye kuguhuza rero n'umugabo ukundwa n'abana, ukundwa n'abakuru, ukundwa n'abagore, ukundwa n'abagabo, ukundwa n'abantu b'ingeri zose, yitwa Super Manager, uramuzi? Super Manager. Super Manager uramuzi? Yaradusuye hano muri Academy. N'umugabo ufashwe gute muri kino kigo? Muri iki kigo ni umuntu wubashywe cyane, iyo yaje buri wese n'abavuga ati nkore cyane Super Manager ndebe. Hageze mwese muravuga muti reka nkore Super Manager, boss yaje. Ngiye kubahuza rero mwicarane, arakubaza nawe ujye umubaza muganire ku buryo rwose uri buze gushira amatsiko n'abantu naba ukabubarije n'abandi bana wasize mu kibuga hano hepfo. Bureka duhere ikaze rero Super Manager aze aganire na Gilbert. Ubwo ngubwo ngewe rwose murajya mwunyumvira inyuma nanjye numva uburyo aba bagabo bagiye kuganira. Super, reka nguhe ikaze. Tambuka nta kibazo vuba. Gilbert, akira mikoro. Mikoro, uranyumva? Ndakumva neza. Kameramani, uratwumva? Gilbert. Yego. Bite se? Umupira wawe uteye nabi, nemeye noneho. Ntagari cyane, na kugerageza. Ndashaka yuko uzavamo umukinnyi ukomeye cyane, sibyo? Kandi hano mugomba kuvuga izihe ndimi? Icyongereza, Igifaransa, n'Igiswahili. Very nice. You must speak English, French, and Igiswahili. Very good. Yenga abantu barabyumva yuko ntago tuba dupfa kuvuga ibintu bitari mu bikorwa. None se reka nkubaze. Harya uri mu mbere muri secondary mu mbere? Very nice. None se iyo usubiye mu rugo ubu ngubu ku cyaro bakubwira gukira ati kuri televiziyo twakubonye dute bavuga ngo iki? Babambwira ati warahindutse cyane. Ati iki? Noneho no kumva ngo umuntu yiga i Kigali. Bari ibindi, noneho na hariya. Niyo waba beshya ngo uvuye i Kigali wiviriye i Butare cyangwa i Kibeho. Babumva ari umuntu urenze cyane. None se bakubonye kuri televiziyo, kuri radiyo nka kuriya barigani bagukoresha, ukanatangaza umupira, ese uracyamenya kwamamaza neza? Ndagerageza. Nko mu rugo iyo bakumvisha bakubwira gukiza? Mu rugo? Ubundi mu rugo akenshi bari bazi uko genza ibintu byo kogeza. Nibyo bari banzi. Ntabwo bari bazi kuza kudunda? Oya, no kusesengura. Bari bazi ko nzi kogeza. Ariko no kusesengura urabizi? Ndagerageza. Nonese uzi kusesengura, uzi kogeza no kuwukina? Kuwukina ntabwo ari cyane, gusa ndagerageza. Ndi ku rwego rwiza nkurikije ahantu nari nturutse, kumva cyane ko urumva ni abana dukina n'aba baragiye baturuka muri Academy zizwi, baturuka ahantu hazwi, barakuze etape by etape bakina umupira. Hano harimo abana b'imyaka umunani, uravuga ati kabisa. Bakubita baro nawe ukagira ubwoba. Ariko umuntu nawe uzabimenya. Ukiniraga kwa Sebazungu. Ariko umuntu nawe uzabimenya. Kubera yuko umupira ukuntu umupira ni uguhozaho kandi impano ntabwo yihisha. Impano ipfa kuba kuri mu buriya amaherezo bari ntukavuge ngo kuko bavuriye mu mujyi ngo ukava mu cyaro biriya ntibikagukange kuko n'abakirisitiyano Ronaldo ntabwo bavukiye mu mijyi, sibyo? None se uracyamenya kuwogeza fresh? Ndagerageza. Nganyogereza gato nibura nk'inota nk'ibiri. Inota nk'ibiri? Cyangwa umwe. Mu Rwanda? Niyo haba no mu Rwanda, Urwanda rwawe n'ikindi, mbese wenda dufata Amavubi y'Urwanda, wewe wenda n'igihugu cyo hanze, icyo ari cyo cyose ushatse. Igihugu cyo hanze, Amavubi n'Urwanda.
Cyangwa makrebe icyo ushaka mbese nka pen narewe cyangwa ape ntago ndi bwirirwe mbavuga wari ushaka kubavuga urabazi kuvuga 11 11 ndabazi ariko birashoboka ko aba harabaye himpinduka muri imisi uyavuga abandi waruzi mwiza kurande rwa pere kurande rwa reyo hanyuma utangire none ubutangaze kurande rwa pere mwiza mu ni pave nzira kabiri ni ombarenga gatatu bamwita Jean Claude niyo mugabo mutima defense bamwita nige na crema ari kumwe nitwa Bienvenue Rire Salomo Benjamin Banga imbere yabo haba hari uwitwa Tadero Anga munani hari Ruboneka Jean Bosco 10 hari Sheheradine Ashraf Shaibo Bar Abdurrahman uruhande rumwe rubari Mugisha Gilbert urundi ari kwitonda Rebecca batakisha Victor Mbawamacukwemeka iyo ni aperi tugiye muri Rayon sasa Rayon Sport icyo genza ku ishuri yari akiri bone ku ngubu ni Simon Tamare uko nabyumvise we yavuga nta kibazo uko byari bimeze icyo gihe uburi murapanga 11 icyo gihe yari Hategekimana Boneri ubu uratangira ute mwizamu harimo Hategekimana Boneri nyine nkutangaza mwizamu ni Hategekimana Boneri kabone Serumogore Omari gatatu icyo gihe yari Ganijuru Ishimweriya mu mutima wa defense imitima ya Isaac ndetse na Gwatubya Abduru imbere yabo yari Haruna Majariwa Haruna Majariwa namvuye kurema Ntweri 10 ari Nzinga Eritse Ruvumbu uruhande rumwe ni Joke ya Mojera urundi ruhande ni Tuyisenga Arisene bakatakisha abataka babo bari benshi ndubona ko badahoza ariko yari Charles Bare umugande yego cyane Charles Bare uno umwana w'umugande imyaka 22 okay noneho sasa sa nk'utangaza muti ari umupira kwande ari karaza aragiye kwa kundi kw'abanyamakuru bavuga yacyari Rayon Sport ubwo ni Rayon Sport ubwo ni Rayon Ape kuri Doctrina hano Doctrina hano turi kuri Max TV umukino ugiye guhuza ikipe ya Ape ndetse na ekipe ya Rayon Sport ni umukino ugiye gusifurwa n'uwitwa Wikunda Samweli ni umusifuzi mpuzamahanga w'umunyarwanda urimo ba Elite 50 muri Afurika reka turebe aho wa mwifirimbi n'akabasore b'ikipe ya Rayon Sport batangiza umukino kwa Ruvumbu Nzingaritse rakura pase Ruvumbu pase kwa Mve Kuremanwere subiza mutima defense kwa Rwatubyaye rakura pase subiza kwa gardie tansio pase kwa Sarumogo ahindura uruhande kwa Ganijuru Ishimweriya Ganijuru pase Arsene Tuyisenga Arsene pasa hagati mu kibuga kwa Haruna Majariwa Burundi boy tansio Haruna Majariwa atansio Arsene Matora Dodoma. Mamwe bakoye ngo yava muri ekipe ya Sport yitwa Tuyisenga Arsene. Iyi moso ekipe ya Vipers ntizayibagirwa mu mukino wa gishuti yakinagamo na ekipe ya Rayon Sport. Zamuka na mapera bita Serumogo Omar. Rakura paso bita Tuyisenga Arsene rakura gisitariya dimpiyo. Ubita pava nzira ryame iburyo ndatari mu maso
Rayon Sport Gasani guturuka majyapfo y'u Rwanda Nyanza bita mu Rukari kimwe aparose kuna wajeshi ubusa. Uzi kuzava umunyamakuru nka Barwakana Gaspari we. Uzi ko ari umunyamakuru hano mu Rwanda watangazaga umupira. Abantu yararenze bya danje. Yararenze niwe nkundishije siporo umwana. Nanjye ndi umwana ngana nk'uyu. Yitwaga Rwakana Gaspari. Rwakana Gaspari. Fidele Kazugiro Sebarinda niwe bitango ni Tisembangukira. Abona abanyamakuru bakera pana babana pana ba urubyiruko abangabaje nyuma nyina urubyiruko rwabo abo nkubwiye nibo barabakongwe tugihunguka muri 94 mu kwezi kwa 10 kuko twe twavuye kwahungutse muri 94 mu kwezi kwa 10 nari mfite yewe nari mfite nk'imyaka 6 ya nari mfite nk'imyaka 6 kuko ndibuka ko Aperi yigeze gukina Aperi Football Club. Jibo imateka nayo yakurikira bari ngombwa. Aperi yakinaga na Yanga Africa yo muri Tanzania. Muri Aperi mwana yigeze kuba Pera pano ubu ngubu mwana. Aperi yigeze kuba Peri mwana. Pano abantu babikiniyemo. EPR yigeze kuba EPR mwana wa mama. Ikigira bitwa ngo ni ba Pompidou, ba Rudif, ba Pompidou. Yari kapiteni w'ikipe. Rudif akabwo bitaga ngo ni cyenze bakubwire akabwo bitaga ngo ni Eric Nshimimana kocha akaba bitwaga ngo ni ba cyenze nkubwire ibite Jean Marie Mbuye no cyenze bitego Jean Marie Mbuye bakubise bitego bitatu akabwo bitaga ngo ni Julien Ndagano aperi yari EPR ama aperi kina abana bakindaga patriotisme gusa no payment nta guhembwa no payment abana bakina patriotism bagakina flag kumva mbaye umwenda wa APR ame patriotic rwandizi none sha ubu ngubu byabaye by cake byabaye by cake rafiki yangu ni byiza by cake nta kibazo ariko se where are they going where are far they going where have where have I they reached guest in the confederation cup and champions league APR ntago ajya gukubita agwagwe uzi byo yakoreye Yanga Africa icyo gihe imvura yari yagwiye kubita ibitego bibi umupira wagezwa n'uwo bitaga ngo ni Yves Bucyana mu Giswahili hakaba bitaga Rwakana Gaspari mu Kinyarwanda wabyumvishije agafatanya n'uwo bita ngo ni Fidele Kajugiro Sebarinda yatangazaga nk'uko uyu mwana atangaza ngo Fidele ngo Rwakana disi n'uwazanye iterime yavugaga ngo aramuruye arakadi yajyaga avuga ngo gitego cyagiyemo yagihuje bajyaga babi no muri rubuga rw'imikino rw'u Rwanda ngo arararara ngo cyagiyemo burya ni murya ni ntuzani Rwakana Gaspari nibo bari bariho icyo gihe urumva aba bana ntibabamenya kuko urumva icyo gihe nyine papa w'uyu mwana na mama w'uyu mwana bari bataranamenyana urumva ni kera kera cyane nanjye nanganaga nk'uyu mwana ariko icyo nkubwira uyu mwana arogeje numva ni Rwakana neza icyo gihe PR yarakinnye imvura yari yaguye my dear Champions League uraza kugenda udufasha utubarikira noneho banza wumve kugira ngo tubibutse n'abantu Pompidou ari kapiteni Pompidou Rudif EPR yakubise yange bitego bitatu ku buso umukino se zabibagirwa imvura yaguye bitego ibi bitatu ku buso Jules Appel uyu munsi yibonete Appel uyu munsi kuko natubwiye ko nasesengura Appel ose ni ikipe nziza ifite abakinnyi beza cyane ko yongeyemo amaraso mashya va kuri sisteme yo gukinisha bene gihugu ijya kuri sisteme yo gukinisha n'abanyamahanga kugira ngo bongeyemo amaraso mashya birashoboka ko n'iyi sezo bashobora kuzarukirita birashoboka ko bazongeramo amaraso mashya cyane ko nk'umusaruro bari biteze ufite imyaka ingahe Gerbe yewe njye ndi mukuru 14 Chumini ndayifite? Ndayifite. Nabona gafite nk'itandatu. Komeza Jiribe he? Wari kiri kutubwira ku maraso mashya bongeyemo. Ku maraso mashya bongeyemo cyane ko nko ku musaruro bari biteze kuri apamu. Nkeka ko ntabwo bari ubona ijana ku ijana.
ndetse na Shaibubu gushwana n'umutoza byato nato kandi urumva numwe mu bakinnyi bahembwa menshi muri ekipe ya PLFC urumva bibari ibibazo ese ni uwe mukinnyi ukunda muri APR bamwita Mugisha Gilbert barafinda bamwita barafinda umukundira iki barafinda no muhanga uretse sinzi nyine ukuntu byanje mu bakinnyi bose nkumva ari niyumvamo cyane kandi si ukuvuga ngo nafanagare nge icyo gihe numvise uwo mupira Rayon Sport ikina na Enyimba icyo gihe abitwa ba Manzi Thierry abitwa ba Rutanga abitwa ba Sefu bano ba Gilbert igihe Rayon Sport ikina na Enyimba bitanu kimwe icyo gihe muri Nigeria bayitsinze bine kimwe birashoboka umunyezamu ari bashunga bugu yari bashunga burya nari maze kuba bagira ikimasa nari maze kuba bagira ikimasa Rayon Sport dore nabazanye hano hepfo kuri la Paris Nyandungu la Paris Nyandungu uvuye hano kuri Doctrine hano hepfo urumva uri kiri kutubwira impamvu ukunda Gilbert burya rero uyu mwana yatangiye gukurikirana umupira kera umuntu uzi cyagiye Rayon Sport igihe yajyaga muri kimwe cya kane ikuyemo yari itsinze Yanga na harya ni ikipe mu Barabu yari itsinze Yanga na ikipe yo muri Algeria y'Abarabu Gyesasura akumwana bakabiza Jessica Birika niyo muri Algeria koko yari kwemyo bita ndaza kuyibuka nuko wakunze ariko hari n'abantu batamukunda nyine buri wese aba afite amahitamo ye urikiri kutubwira nyine uko wamukunze agikina muri Rayo reka nitabe telefone ndabona umuntu arimo kumpamagara hariya ntacyo mukomeze muvugane ni umuhanga cyane haba mu gutsinda gufasha ikipe nige n'ibyo bintu muri make namukundiye kuko mva n'ukuntu abantu bamuvuga kuri discipline ese kuri wowe ufani ya Sergibe ariyo ari na apeli ubundi iyo wemera cyane iyo zahuye ni iyi ngiye fana mukuru avuga ite Rayon Sport rero azire mu bisajyo n'intwari niyo kipe ufana ni nayo nkunda niyo ukunda kushyize ku cyo ukunda mukuru kandi atari hit mbese atari yo tuvuge hari abana cyangwa se abantu bato benshi babakunda ibihitinga cyangwa se ibivugwa cyane kandi apeli ni ivugwa na Rayon Sport cyane mu Rwanda kuki wahisemo mukuru nyine ni imyumvire yabo iyo ni imyumvire ariko ukunda mukuru njye nkunda mukuru kandi ndanayifana papa wawe yarayikiniye se wapi hapa ntabwo yayikiniye gusa nawe arayifana rata uzima abakinnyi bamukura icyo gihe mukura ntangira kwifana icyo gihe yari itsinze Rayon Sport penaliti eshanu kuri enye ku gikombe cy'amahoro igihe mukura abitwaga ba Kizose n'umugabo abitwaga ba Bukuru abitwaga ba David Nshimiyimana mwizamu hari munde abitwaga ba Rwabugiri Omar mwizamu hari munde yari Rwabugiri oya muzamu wa mukura uragitsinzwe Nuza Gerard yazagamo muri penalty. Bamwita Gerard. Rwabugiri yari yafashe iminota 90 penalty zigiyemo avamo. Hajyamo uwo nguwo ukuramo penalty. Abitwaga ba Rumami Frank, abitwaga ba Munyakazi Yusuf Rure. Ibyo umwana arabizi byose. Ahubwo njyewe najyaga ngira ngo ni umupeti muto. Umwana w'imyaka 14 umwana aba afite ubwenge bwinshi. Ubuzi ko ubu ngubu ashobora no kureba match igikombe cya Afurika agahita akubwira ati iriya match nibahindura bagahindura gutya bikagenda gutya ukabona ibyo avuze. Ubupeti nibwo imashini umutwe ubu nibwo gukora ahubwo cyane. Mwese ekipe yanyu kiri mu bihe bibije rwego. Mukura. Iri kuzira iki? Mukura. Ngiye ikintu mbona turi kuzira. Sinzi n'ikintu kizatuma dutwara shampiyona nk'uko duhora tubyifuza niba tugize umukinnyi mwiza arimo arahitinga yitwara neza imikino ingahe andi makipe ahita murambagiza twe rero tumeze nk'abantu bakunda amafaranga murayafite se cyane ikibazo cyo kutayagira oya
Mukura ntabwo ibuza amafaranga. Yego, Perezida Perezida Mukura ninde? Perezida Mukura. Perezida Mukura. Aracyari Olivier. Ari Olivier. Ntabwo ari Olivier. Kochi. Kochi bamwita Rotifi. Rotifi ndamwibuka. Ni umunyaki? Ni umutuniziya. Ariko ejo bundi Gasogi yarabatsinze. Ntabwo nigeze mbimenya, ntakunda ariko ni ukwihangana, ariko nizera ko iyo ibihe bibi bizagenda kandi ntagahora gahanze. None se mu ishuri, katugaruke noneho no mu ishuri, hano kuri ishuri rya Doctrine hamaze igihe kingana iki? Maje uyu mwaka. Nta kizamini mwarimu mwakora uhari? Iki gihembwe cya mbere twaragikoze, iki ni igihembwe cya kabiri mpatangiye. Very nice. Noneho rero shyiramo umwete, ushyiramo umwete, wige neza sibyo, wige neza kandi abize kuzavamo umuntu ukomeye sibyo, kandi impano yawe yo kogeza umupira uzayikomeze. Siporo ni nziza, uzakomeze impano yo kogeza umupira uzayikomeze, nawe uzabanyamakuru bakomeye nka ba bandi tujya twumva bogeza ku mateleviziyo mpuzamahanga, nabo baba baratangiye nkawe. Ntuzacenge bikurimo, urabikunda mbese umupira wo ukunda pe? Ndabikunda cyane. No mu masomo uratsinda? No mu masomo ndatsinda, ko hari nk'igihe mutica bari kwigisha nashiduka nimo nditekereza ibintu by'imipira. Mu gihe cy'ishuri ryo kwishyura ishuri ngo hari igihe umutica yigisha ngakumva ngagajiduka yitekerereza ibintu by'umupira. Oya Jiribe, nawe rero Jiribe Jiribe, oya ntugahita utekereza iby'imipira, jya ubanza ukurikira n'amasomo yatsinde neza sibyo? Ukurikira amasomo, noneho nimujya no mu mupira ubone gukurikira iby'umupira sibyo? Amasomo yakurikire neza kugira ngo uzabone na diplome, noneho no mu mupira naho ubu bizi, ariko no muri diplome no mu academy naho bimeze neza sibyo? Kandi yego, tubwire none abatoza nabaye batoza, wewe wita abatoza bibihe byose mu Rwanda Gilbert? Mu Rwanda no mutoza bita Robertinho. Ibyo ugiye tubwire na ma equipe babo batoza abantu. Yitwa Robertinho, yatoje equipe ya Rayon Sports. Icyo gihe Rayon Sports itsinda Amagaju iyamanura, rwose ndabyibuka. Icyo gihe Rayon Sports yabitwaga ba Jire Urimengu ba Sarpongo. Kuki Robertinho umwemera? Robertinho icyo gihe yatwaye shampiyona, ndetse nyekakane nawe wajyanye Rayon Sports mu marushanwa mpuzamahanga. Ariko hari undi utazi ukomeye urusha Robertinho, ni muko avuze ibihe byose. Oya, twamubaje ibihe byose, aracyakubata ibihe byose. Abanjije uwa mbere mera se Robertinho rata? Robertinho ariwo ndakumubaza kugira ngo numve kamuzi. None se ko Robertinho yatoje Rayon Sports akanayikorera ibitangaza, ariko yayisanze ikomeye, hari undi rero witwa Didier Gomez wasanze Rayon Sports ari ya nyuma igira iya mbere itwara shampiyona. Didier Gomez ntawe nzi. Niyo mpamvu ibyo kuko nari nyobeye impamvu adahise avuga Didier Gomez, ariko ngakomeza noneho. Ndetse n'umutoza ekipe ya PRFC wayitoje yitwaga era. Uramwemera nawe? Ndamwemera, ni umuhanga. Kubera iki? Ni ibihe bintu yakoze? Yatwaye shampiyona ebyiri zikurikiranye adatsinzwe. Ariko rero gutwara shampiyona, uremera ko shampiyona yo mu Rwanda ari shampiyona iciriritse? Guciririka bivuga icyo iroroshye. Ndabyumva. Ariko shampiyona yo mu Rwanda uyitwaye warangiza ugatsindwa utaragera n'aho ugera hariya, ibitego ndetse byinshi, wowe ukurikira umupira imyaka 14 wenda si myinshi cyane, ariko ni myinshi wamaze kugira ubwenge butekereza, unakurikira imikino gusa afite ESF aragenda bagatsinda 4-5 kandi amakipe yoroshye cyangwa se kitararenga umutaru, ubwo se urumva? Ikintu nshingiraho mvuga ko ari umutoza mwiza, ngira ngo nyine yari akiri umutoza mutoya ukishakisha, nta makipe menshi aratoza, azatoza apere ndetse anatwara ibikombe bibiri bya shampiyona adatsinzwe. Icyo kirumvikanye, ni ukuvuga ngo yari mushya mu kazi arangize atsinda abari bagasanzwemo.
kabirundi. Oya, ahubwo aratumva nkubaze ngiye ikibazo. Ngewe ndagira ngo wabyumvishije mu makipe ya Afurika harayo uzimo mu makipe ya Afurika y'ibihugu abakinnyi bayo abakinnyi bayo cyangwa se amakrebe basi amakrebe kereka nka za piramidi piramidi raises piramidi iyo ndayibuka cyane kuko nakinnyi na peri hano mu ifite mbwiramo abakinnyi bane bayo bakinnyi bane ba piramidi era kumuzamu yitwa Mohamed Elishanawi fatwa rutezamu ayo Fagrira Kari fatwa bita Mohamed Nchibi fatwa abitwa Bawari Dar Kadi fatwa bitwa Wabrati Ture nibeshi fatwa bitwa Bamayere nibeshi cyane akira mwana mama urashoboye iyo umuntu ashoboye abashoboye urashoboye torese kwa ni danje mukochi wayo abitwa Bamayere none se Rayon Sports ya kipe yikuyemo y'impunzi yo muri Libya urayize muri Libya ndiye yitsinze ikayitsinda imikino ibiri yose yitsindira mu rugo yitwa Arahiri Bengazi Arahiri Bengazi cyo giye nta nubwo na uwo nta nubwo na nawumvise ubwara ntaba yarawumvise ubwo none se ndashaka kukubaza mu bakinnyi ba mbere mu Rwanda batera kufura wemera ninde mu bakinnyi mu Rwanda b'abanyarwanda ariko umuntu bita Kizimana Muhagire basi umwana w'umupira arawuza akira Nicyo ikundira? Asenari. Senari buriya igirishyaka. Igirishyaka. Igirishyaka ariko ine riyonga mukanya gato. Riyonga mukanya gato. Ariko igirishyaka. Igirishyaka. Ahubwo ngereka mubwira ikintu ari Senari uzagiye ikundira. Niyo kipe ya mbere yo mu Bwongereza. Nta yindi yashyira ko gahigwa. Yatwaye shampiyona y'u Bwongereza idatsinzwe umukino n'umwe mu mwaka w'2023. Nta mukino n'umwe itsinzwe. Wabyumvishije? Ege ntabyo nari. Ni nayo kipe ya mbere yo mu Bwongereza igeze gukubita passe 60,000. Mu mukino umwe. Yakubise passe 60,000 abantu babyumva. No, mirongo itandatu naza kongera mbirebe. Wariyo niho mba niryamiye. Wabyumvishije? Yakubise passe adversaire atarawukoraho. Passe zirabarwa zisanga zigeze uwo mubare wose nta yindi kipe irashyira ako gahigo babyumvishije bahita deganas degana washika bunduki babyita ngo kimugiye swahili washika bunduka asa washika bunduki washika bunduki washika bunduki warandani umutoza wayo bamwita Mikel Arteta Arteta abamuzi umwana aba nabaye bakinnyo nuwe mukinnyo ukundamo muri Arsenal Mura senari buriya nemera Bukayo Saka kandi agenda asubira inyuma niba ari ukunanirwa niba ari imikino myinshi akoze ko umwana azavamo umunyamakuru ukomeye wa siporo agenda asubira inyuma maze wige neza God bless you wige neza mana uyu nguyu ni uzasimbura abarwakana Gaspari n'aba ngaba bakuru be ba wa wundi mushuti we ninde Ligane barigana ba Axel wowe ni wowe kabisa turakwiteze maze ujye utangaza mu ndimi zose abatoza b'ibihe byose muri Burayi noneho mbere yuko super muri kora kagenda abatoza b'ibihe byose jya abonzi kuko jye natangiriye gukurikirana umupira ntabwo njye nakurikiranaga ibintu by'u Burayi cyane ariko nemera Zinedine Zidane nemera umutoza wa kipe ya Liverpool Jurgen Klopp nobita Pep Guardiola ariko nabatoza beza avuze peta babizi mwana peta mu Butaliyani ariko mwana utarera bimenya koko mu Butaliyani
Nuguru tine mero bora Britanya mansino numu tariani. Ori amutazo ekipe njuga batariani. Na wara mgeni. Mazuri. Dono ori kama ugire rat. Uigeneza sport yurai fit. Ikurimu. Uunda masomo na uigeneza. Hasigaye kuri chile mwarimu. Ujye wumvira n'ababyeyi. Baza super manager kibazo. Ngambaza ikibazo ushaka. Ibibazo nka bibiri wabariza abandi bana. Ikibazo nabariza abandi bana. Nawe wibariza ariko kavuga tugiye super manager ngiza amahirwe mpuye nawe. Tugize amahirwe yo guhora n'umuyobozi wa academy yacu. Ndetse n'ishuri ryacu. Ikibazo nabariza abandi bana. Ese koko birashoboka ko tapi tugiye kuyibona muri iki gihe kigiye kuza bitarenze iki gihembwe. Urakoze nibyo rwose igiye kuboneka. Ikindi kibazo birashoboka ko tugiye gutangira gukina amamatchi amikari na akademi zikomeye. Ibyo nzabikora muzakina na akademi. Ejo bundi nari nagiye i Bugande, hari ikipe bita Vipers. Nyirayo yitwa Murindwa, afite academy. Abana bariga bakiga primary bakiga secondary, noneho abo bana ni nabo baforumye ikipe iri mu cyiciro cya mbere, ndetse yanatwaye champion. Bari abenshi babayikinamo bari abana b'abanyeshuri. Urumva yageze aho akomera we ikipe ijya mu cyiciro cya mbere, yari nayitwara champion. Babana rero batoya, babana batoya bari muri rya shuri rifite yakipe yitwa Vipers. Nagiye kubasaba umubano uko tugenderanira, kandi barabyemezwa yadukina n'ubwo budemi. Hanyuma no muri Tanzania hari ubudemi, hari Academy Kazamu, hari Academy Alliance, hari Alliance. Nigeze no gutwarayo Batista Kayiranga gutoza ikipe yabo muri Mwanza. Abo bose nzajya mbazana bakine, kandi wabyumvishije ko mugifitanye na partnership na Paris Saint-Germain. Urumva ko ari byiza rero. Urakoze Gilbert. Murakoze namwe. Ngaho ukomeze wige neza. Yego murakoze. Aya masomo ujya mukurikira mwarimu neza. Ukurikire mwarimu. Hanyuma utere n'umupira kandi ubaha ababyeyi. Sawa. Reka sigarane yo. Aburetse. Nani bagiye kubwira abantu ko ibanga ryo kuryama neza ukagira fresh air nk'iza super manager no kuryamira matoradodoma. Matoradodoma mu bigo byose naha ngaha niza abanyeshuri baryamira. Abantu bakomeze bagubwe neza baryamira matoradodoma. Ryama neza ryamira amatora dodoma. Yego. Umugongo ukire burundu. Nabwo nange Gilbert ndi bumutindane, twari twamutuye ku ishuri turebe ukuntu ameze nyuma yo guhindurirwa ishuri n'abanyamakuru bagenzi banjye, turebe mu by'ukuri ko ubuzima bumeze muri no Miss Gilbert. Tugiye kongera tugusige rero, ariko genda ushyiremo imbaraga mu kintu cyitwa amasomo, urumva? Apana gutekereza umupira mbere y'amasomo, ahubwo gutekereza amasomo mbere, umupira utekereza nyuma. Sibyo? Kugira ngo uzabe umugabo, uzabe umuntu ukunda umupira, wawukina, wawuvuga, ariko ufite n'ubwenge bwo mu ishuri, warize, ufite diplome, umeze neza. Sibyo? Warakize mu nda, Imana ishimwe, urumva? Hanyuma ugenda unanakanira neza fresh. Sibyo? Niki kintu udakunda muri siporo yo mu Rwanda wumva cyahinduka? Ikintu nakunda muri siporo yo mu Rwanda? Akavuyo gute? Barimo akajagari. Uti gute? Urugero kuri ekipe ya Kiyovu Sport. Niba ari ekipe igerageje gushaka guhatanira igikombe inshuro ebyiri zikurikiranye, igarukira ku mwamba. Ntago bakagombye gucika intege cyangwa bitane ba mwana bacika intege, kandi ibihe bibi bari babirenze. Barenze ibihe bibi, ibihe byiza nibyo bibananiye kubimanajinga. Gute abantu bitana ba mwana ekipi ikagera mu bihe bibi nk'ibyirimo kuri ubu kubera kwitana ba mwana? Icyo ni cyo kintu wumva wanga cyakusohoka muri siporo yo mu Rwanda? Rifa wanyu wamubonye? Namubonye. Rifa nanjye namubonye. Icyo ni cyo wumva cyakusohoka muri siporo yo mu Rwanda? Ikindi cyakusohoka muri siporo yo mu Rwanda. Amategeko. Amategeko akubahirizwa. Cyangwa hakabaho nyine amategeko.
akubahirizwa kandi ku buryo nta kintu kizagonga amakipe cyangwa se ngo kibe cyahagarika irushanwa nta yindi mpamvu igaragara ibiteye ibitera ese ubona ama equipe bamakavuye cyane mu Rwanda yahe buriya Rayon Sports Kiyovu Sports AS de Kigali yameze nk'igendera ku muntu umwe cyangwa ubona ko nyine yagiye cyangwa iyo batari kumwe ubona ko hari ikintu kiba kibura cyane ubona ko hari ikintu kiba kibura cyane none se wowe kuri wowe na Gilbert ugiye kuvuga uti jyewe ndabona ekipe ya Rayon Sports kugira ngo icike amakavuyo nakore iki wabigenze ute mu by'ukuri nashyiraho nk'akanama nkemurampaka akanama nkemurampaka akavuga ati twebwe bagatora ariko hakabaho gutora humviswe cyahatezwe amatwi igitekerezo cya buri muntu kubera ko urumva nibatora perezida abafana batiyumvamo kandi abafana aribo banyiriye ekipe urumva ni hahandi ibintu bizazamba akusa amakuru yakoreye Gilbert amakuru y'umupira amakuru umupira nk'ubu ngubu nayo mvuraga kuri radiyo yanjye ariko ubu ngubu wari ufite radiyo yawe se akaradiyo kawe wumva ugeze mu rugo nta wundi muntu wakoraho na papa kuko yakundaga mukura we na papa mwumvira mupira niko Gilbert uri umwana wa kangahe mu rugo ni umwana w'imfura uri umwana w'imfura kumbe nta muntu umuntu wakora ku karadiyo kawe uri mu rugo murumuna wanjye nawe akunda ibintu by'imipira cyane ariko na nawe ko kukina abyumva cyane kurusha kumva arawukina cyane ndetse abanyamakuru ukunda b'imikino ni bande ukunda kabisa batanu byibuze muri iki gihugu abanyamakuru nkunda kogeza reka tubagabanye mu kogeza no gusesengura abogeza n'abasesengura duhere ku bogeza ukunda kari benshi ra benshi ko gusesenguraho bamwita rugajurigani egerezaho bamwita Faustin Simba igarukaho bamwita Deus bamwita Jado Casta ni benshi cyane two bakanyuzo abo ni abantu basesengura umupira ukumva nawe rwose kumva bari gushyiramo ibitekerezo biremereye Gilbert inzozi zawe ni izihe ni ukuzaba umunyamakuru nizo nzozi zawe none se Gilbert hari akabazo kamaze kungengera cyagihe uri muri radiyo Rwanda wiyumva gute mu by'ukuri kuri radiyo Rwanda ririya ni ijuru rito y'umuntu umuntu ajyamo ni ijuru rito umuntu ajyamo Gilbert ngo genera ubutumwa rero abantu bagukurikiye kuri Max TV abantu badukurikiye kena ababwira cyo mukomeze kudukurikira kandi ibiganiro byo biracyaha n'ibyinshi cyane mwakoze cyane kudukurikira kandi turabashimiye Gilbert ndagushimiye cyane rero amasomo meza gahunda ni ya yindi ni ukwiga ibindi bintu byose bikazaza nyuma ukazaba umunyamakuru wize kuko umunyamakuru utarize ibyo ntabwo bishoboka ugomba kwiga kubaha ababyeyi kubaha igihugu kubaha imana kubaha mwarimu wawe kubaha n'ikigo hanyuma ukazaza tukavuga amakuru y'imikino urangije kwiga ndamushimiye cyane rero murumuna wanjye Gilbert mwumvise ko ari n'uwe wacu rwose nishimiye guhura nawe Of course, Casipizo, that's my name, Kabu.